Ndabashuje abakunzi ba Hirwa 4 TV. Uyu ni umwanya mbageza amakuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye byigisha kandi binyura Abanyarwanda muri rusange. Nta kindi mbasaba ni gukora subscribe kuri channel kugira ngo ibiganiro n'amakuru ngenda mbategurira bijye bibageraho tukimara kubitunganya. Umunyarwanda wese akumva ari mu murongo umwe n'uw'abandi. Ariko kandi hano turagira tuti: uw'Imana yatije amaboko, uw'Imana yatije ubutunzi, abapasiteri, ababwirizabutumwa mu matorero agiye atandukanye, inkunga yanyu, amasengesho yanyu hano byose birakenewe. Mushobora kwibaza ngo ndihe, ndahagana he? Ariko kandi ubu tuvugana ndi mu murenge wa Gahanga mu karere ka Kicukiro. Aha turi kumwe n'umusore, ariko umusore ufite ubuhamya, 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 nongere ngo ubuhamya, nongere ngo ubuhamya, ariko kandi bubabaje, bubabaje ku buryo umutima wawe nubwumva urumva ko umutima wawe hari aho wagera ugakora ahantu ukavuga uti: "Nanjye mu by'Imana yamaye, mu by'Imana yangabiye, mu butunzi mfite nshobora gukoraho nimba nari burye gatatu ariko nkarya kabiri, rimwe nawe akarirya, kugira ngo nanjye numve koko uyu Munyarwanda, uyu musore nawe afite umubiri nk'uwanjye." Reka rero tumuhe ikaze atangira atwibwira. Ntimukureho murandasi zanyu kugira ngo iki kiganiro tugikomereze hano, uyu musore atubwira ubuhamya bwe. Tuguhaye karibu. Murakoze cyane. Nitwa Tuyisenge Ananiyasi, papa wanjye akaba yitwa Bagiriwabo Aburahamu, mama akaba yitwa Tereza Mukamuganga. Nkaba naravukiye mu karere ka Nyamasheke mu murenge wa Kanjongo, ariko by'umwihariko nkaba narakuriye mu mujyi wa Kamembe, hari Rusizi, mu karere ka Rusizi. Nkaba ndi umwe mu basore bafite ubumuga. Nsubiye inyuma gato, navutse ndi muzima, mfite amaguru, ngenda nk'abandi, maze kugeza mu myaka 8 ubwo nari maze gutangirisha umwaka wa mbere primaire, naje gutaha ndi muzima. Maze gutaha ndi muzima ndaryama, mu gitondo mbyutse ngo nsubire ku ishuri, mpagurutse nsanga biranga, amaguru usanga yihinye atabasha kurambuka. Uwo munsi bashoboye kumpa inkoni, mpagurukira ku nkoni, mbasha kujya kuri toilette, ariko iminsi umunsi wa gatatu nari nangiye kugenda hasi ndimo gukambakamba. Kuva icyo gihe kugeza na n'uyu munsi sinigeze ndwara, sinigeze numva uburibwe mu mubiri. Ni ibintu byaje gutyo gusa, nzi ko biraza bikarangira nkongera nkagenda, kuko sinumvaga uburibwe. Muri icyo gihe ntabwo byanyoroheye kubera yuko papa ntabwo yahise abifata neza, yahisemo kuduta aragenda, asiga ndi kumwe na mama. Famille isa nkaho iniranye ishyira ku ruhande. Bimara imyaka 4 nirirwa mu rugo nafite akagare ko kugenderaho. Murabyumva ntabwo byari byoroshye ku muntu ufite amaguru umenyere kugenda uko ashaka, wari umubabaro ukomeye cyane kuri njyewe. Nyuma yaho umuntu yaje kunkorera ubuvugizi mu murenge, nza kubona igare ryo kugenderaho. Nyuma yo kubona igare, ubwo nari maze kubona, nari maze imyaka 4 ngenda hasi nta gare mfite. Urabyumva kugenda no gukamakama byageze icyo gihe biranga. Imvura aho bansigaga imvura ikagwa niho yanyagiraga, njya kugera aho nugama imvura imaze guhita. Iyo basigaga hanze izuba rikarasa, najyaga kugera aho nugama izuba ryamaze kurenga. Ariko nyuma yaho naje gukorerwa ubuvugizi, maze gukorerwa ubuvugizi mbona igare ryo kugenderaho, ariko sinashoboye gusubira mu ishuri, ahubwo bitewe n'uburyo nari mbayeho n'ubuzima nari ndimo, icyo kurya cyari ikibazo. Urumva mama yajyaga guhingira abantu kugira ngo abone ibyo kudutunga, akagera mu rugo saa 1 za nijoro. Kumara imyaka 4 yose papa yaragiye atari mu rugo. Ariko nyuma yaho papa yaje kumva yuko nabonye igare. Maze kubona igare yahise ava iyo yaragiye agaruka mu rugo, ariko mu rwego rwo kunkoresha mu buryo bwo gusabiriza, araza akajya anembereza mu mijyi itandukanye, hari umujyi wa, hari Kamembe, umujyi wa Kamembe, za mu Bugarama hafi y'umupaka w'u Burundi n'u Rwanda, ndetse harimo n'umujyi wa Bukavu mu gihugu cya Kongo, ndetse no mu mujyi wa Butare nawo twageze. Icyo gihe ndimo kugenda asabiriza, ariko amafaranga yose nabonaga niko nayamuherezaga akayakoresha ibyo yashakaga. Ikintu cyaje kumbabaza muri icyo gihe ni uko naje kumwaka amafaranga yo kugura umwenda, arantuka ambwira nabi cyane. Amaze kumbwira nabi cyane, Naje kubabara muri njyewe, nibwo naje gufata icyemezo cyo kuvuga ngo reka noneho ushake uburyo nahunga papa, nigendere aho atazongera kumbona. Naje kubikora koko, nza kuva mu mujyi wa Rusizi, nza mu mujyi wa Kigali. Nabwo ni indi ntambara nari nangiye ya kabiri, kuko i Kigali nta muntu umwe nari mafite twari tuziranye. N'uwo twari tuziranye ageze i Nyabugogo ambwira ko atanzi, arambwira ngo wibeshye nimero, ongera uhamagare neza. Ndamubwira ati nyamara nti ningiye kanaka, nageze i Nyabugogo bamufata, ariko nawe uwo munsi nawe yaranyihakanye. Ntabwo byari byoroshye. Naje gufata imodokari, mbwira umushoferi, namubwira ati ndashaka kujya Kicukiro, kuko numvaga ningera Kicukiro byibuze ndi buhasange bamwe mu bantu b'i Kamembe b'iwacu, wenda akaba yancumbikira nk'umunsi umwe, bugacya wenda nishakira ahandi ho kuba, cyangwa se nkasubira no mu rugo. Siko byagenze. Umushoferi yaje kongera mu Kimironko, ariko kujya Kimironko ko bwari ubwa mbere numvaga yuko ari Kicukiro njyanye, ntabwo nari nzi ko ari Kimironko. Ngeze Kimironko nakomeje gushaka inzu yo kubamo ndayibura, bakanca amafaranga 30,000, undi ati 15,000, abandi 20,000, kandi nta mafaranga nari mfite n'igiceri cy'ijana nari mfite uwo munsi. Ariko ku bw'amahirwe bigeze mu masaha nimugoroba naje kubona umujyaneza, arambwira ati rero nubwo nta mafaranga ufite vayo tujyane aho ndi burare, nawe uyu munsi aba ariho urara, wenda ejo nubona amafaranga uzishyura inzu. Niko byaje kugenda. Ubwo tuba Kimironko, tuza hano mu murenge wa Gahanga, ari naho ndi. Ubwo byari mu 2012, ubwo sorry, 2010, 2010, kuko 2012 nibwo naje gukizwa nza kuba umukristo. Ariko ubwo subi inyuma ho gatoya, bitewe n'ubuzima nari mbayemo nuko famille yarananiranye, umuryango waranaye, nta muntu unyitaho, nta muntu nkurikirana, n'agahinda n'umubare uko nari mfite ubumuga byaje gutuma niyahuza, ntangira kunywa inzoga, ntangira kunywa itabi, numva ko ari cyo gisubizo. Ariko nubwo nabikoraga nyine, nabikoraga nzi ko wenda ndi bugire umunezero, ndibwibone ibyishimo, ariko nanone niko narushaga kugira umubabaro. Uko nabikoraga niko narushaga kugira umubabaro. Ariko ndashima Imana yuko mu 2012 nibwo naje gukizwa, nza kuba mu itorero, mbanamo imyaka 5 ndi mu rusengero. Ariko 2012 ubwo maze gukizwa, kubera ko famille yanjye bo ntabwo bumvaga uburyo nabacitsemo, numvaga uburyo nabaciye, kandi barankoreshaga mu byo gusabiriza, kandi amafaranga mbonye bakayakoresha ibyo bishakira. Baje kunkurikirana nabwo bansanga inaha i Kigali. Maze kusanga inaha i Kigali, urumva ntago bari bagifite uburenganzira, bari bakifiteho uburenganzira bwo kumbwira ati vayo twongere tugukoreshe nk'uko wakoraga. Baje kugenda nga rero biba ngombwa, babonye uburyo hameze n'uburyo ari heza, baza kugurisha aho bari batuye i Cyangugu, bimukira inangaha, ubu batuye hano i Nyamata. Nibwo buryo baje kugera i Nyamata. Ariko ngiyewe kubera ko nabaga mu rusengero nari maze gukizwa, nakomeje nguma mu rusengero, maramo imyaka 5 yose ndi mu rusengero. Muri iyo myaka 5 ndi mu rusengero naje guhuramo n'ibibazo byinshi cyane, ari nabyo byatumye mva mu rusengero. Avuga ati noneho ubwo meze nguca, reka mve mu rusengero njye kwikodeshereza hanze. Muri iyo myaka 5 nabaye mu rusengero naje guhuramo n'ibibazo bikomeye, aho batwicishaga inzara turi mu rusengero. Kandi ubwo nako niko dusenga, niko nari umuririmbyi, ndi umucuranzi, ndi umuyobozi uhagarariye abanyamasengesho mu itorero. Ni gahunda nyinshi nakoragamo mu rusengero. Ariko buri umuntu wagerageza kungira neza ari mu rusengero, bumvaga ko abayo yahitaga ahinduka umwanzi w'urusengero, bakamufata nabi. Bamwe mu bapasiteri twari kumwe bakamufata nabi, ndetse na bamwe mu bayobozi bakuru, byari ikibazo. Ariko uko byakomeza kugira ngo cyo niko nanjye n'inzara niko batwicishaga inzara, kwambara ubusa, nta mwenda wo kwambara umuntu abona, amavuta yo kwisiga nta mavuta yo kwisiga umuntu abona, isabune yo gukaraba byari ikibazo. N'abo twabanaga bajya gukora akazi bakabwira yuko gukora atari byo, ahubwo itorero ari ryo rigomba kugira ute gutumenyera byose. Amwe mu magambo batubwira ati itorero niyo alimentation yawe, urusengero niwo mugore wawe, niyo nzu yawe, niyo modoka yawe. Ariko ukibaza uburyo uzabigeraho, no kurya ari ikibazo, ugasanga ni uburyo bwo kudukoresha nk'abaretwa. Ariko nyuma yaho twaje Gusenga ko nasengaga mbwira Imana ndashaka kumufasha ibintu nkabitambuka nkabirenga, Imana yaje kubikora. Nkora indirimbo, maze gukora indirimbo, ubwo bari bamaze kubona ko natenda intambwe, nibwo naje kujya ute, umuyobozi mukuru yaje ambwira ati: "None ubwo bimeze gutya, tuva mu rusengero ugira ute, ugende." Ubwo yaje gutwirukana mu rusengero, maze gutwirukana mu rusengero, ariko sinacika intege, nkomeza gukora. Ubwo nibwo yaje kunyirukana mu rusengero rwiwe, ariko sinacitse intege, nakomeje kwizera Imana, nkomeza gusenga. Muri uko gusenga, Imana ikanyifasha nkabona udufaranga dukeya, nkagenda nkajya muri studio ngakora indirimbo imwe, hashira amezi angahe Imana mu tundi dufaranga nkakora indi ndirimbo, ngera ku rwego rwo gukora video, ngera ku rwego rwo gukora, umaze kugeza indirimbo 8 n'izindi ziri muri studio zitarasohoka. Ubwo nibwo Imana yaje kumfasha kugeza na n'uyu munsi. Hanyuma tukiri hano, uyu mukecuru mwicaranye mufana iki? Murakoze. Uyu mukecuru twicaranye ni umugiraneza. Bamaze kunyirukana aho nabaga ku rusengero, naje guhura nawe muri uyu mwaka, mu kwezi kwa mbere nibwo twahuye, arambwira ati: "None ubwo udafite aho kuba vayo uba iwanjye, nujya ubona amafaranga uzajya unyishyura, nutanayabona kandi nta kibazo sinzakwirukana, ujya uzayabonera uzajya unyishyura nta kibazo." Hanyuma tukiri hano, mukecuru, iby'uyu muhungu cyangwa se iby'uyu musore avuze nibyo? Iyo mwana ibyo avuga nibyo. Umwana nyine amaze kuva muri inkuru ze zo mu rusengero narazumvaga, nkumva ukuntu amerewe, nkumva biramvunnye. Ariko igihe cyaje kugera noneho sinzi aho yabaye hariya hafi yanjye, nkajya musura, nkamusuhuza, nkamushyira n'icyo kurya. Noneho naho bamaze kujya kuhubaka amasite agiye ahandi, akajya abura amafaranga yo gutanga. Ndavuga nti rero abagiraneza baraza bakagufasha, bakakwishyurira inzu. None ubu ngubu ngwino hano nguhe aho uzajya uryama, nubona amafaranga bakwishyuriye, baje kukwishyurira, ni abagiraneza baza kumwishyurira. Bakunzi ba Hirwa 4 TV, twari twimuye ikiganiro kubera imvura yari turogoye. Mushobora kwibaza ngo aba bantu ko bahinduye icyicaro, ariko kandi murabona ko imvura yari irimo igwa rwose, niyo mpamvu twimuye icyicaro. Hanyuma mama, tugikomeza, wahoze uvuga ko uyu musore umucumbikiye. Nyine amaze kujya mu buzima bumugoye cyane gutyo, mu buryo bwo kubaho, kurya, mu buryo bwo kubaho, bwo kubona icyo yambara, mu buryo bwo kubaho, mu kuryama. Urumva ko i Kigali birasaba kuba ufite inzu uryamamo, birasaba kuba ufite uburyo bwo kubona icyo urya. Byari bimugoye n'ubundi ntibimubujije kumugora, ariko naje kumva ngize umutima w'impuhwe. Umuntu utagenda n'amaboko buriya yarahetamye, nayo nta kintu yakora. Ndavuga nti reka muhe inzu, noneho nabona umugiraneza umuhereje mu bufasha bubiri: hariho ubufasha bwo kumuhereza mu ntoki, hariho akarundarunda, hariho n'ubufasha bwo kuza ari umugiraneza ufite impuhwe, akaba yamubaza ati: "Inzu muyikodesha angahe?" Akabwira ati: "Ni 15," bakayamusigira cyangwa bakayampereza, akaguma mu nzu, numva yuko ukwezi bakundiye. Ubwo ni uko nguko byagenze. Nuko rero muha inzu, ariko nkaba numva mfite umutima w'impuhwe yuko amafaranga atabonetse naba amworoheye akazayabona, akazagira umugiraneza umufasha, kuko simbibona ko ahaguruka ngo hagire ahantu ayakura. Ariko umugiraneza iyo yaje aramuhereza mu ntoki, cyangwa se akavuga ati: "Reka nzi inzu yose nyiriye." Ni uko nguko ariho, ubundi akashakishakira icyo kurya. Uwo mwana nawe umucunga, umujyana aho akeneye nijoro, aho akeneye ku manywa, aho akeneye kugenda, muri utwo tuntu twose agerageza gukora, ni n'intwara ahubwo. Nuko uko nguko urumva yuko nawe aba akeneye kurya, uriya mwana aba akeneye kurya. Ubufasha rero naje kumugirira ni ubwo ngubwo, kugira ngo mworohereze nk'umuntu usenga. Hanyuma nkawe nk'umuntu w'umubyeyi ariko kandi umucumbikiye, Ukavuga uti amafaranga atabonetse nta kibazo, ariko kandi nabwo abonetse yanyishyura. Hanyuma uruhare rwawe cyangwa se uruhare rw'abaturanyi, uruhare rw'abantu baza hano muri runo rugo, uruhare rw'inshuti zawe rwo rugeze he kuri uno muvandimwe w'umusore? Uretse kwihagurukira gusa, nanjye naje ndi umuntu w'umwimukira, nta nshuti ifite inaha ngaha ishobora kuba yamfasha mu bibazo bivutse mu rugo rwanjye cyangwa se mu bindi bintu bimeze gute. Afite kujya mu rusengero bakagira icyo bamufasha, afite kugenda mu muhanda agahura n'abantu bamuzi, nanjye n'abanzi bakavuga bati kwa kanaka gutyo, ariko bitavuze ngo ndamufashije kuko aba hariya ashwi. Ubwo ngubwo ni uko nguko yibereyeho, ni nk'inyoni, iyi nyoni yisanze ibyo yitoragura mu rugo byamenetse irabitoragura. Nawe ni uko nta muntu umwishingiye uriho uretse gukubitana n'umugiraneza gusa, akamuhereza 10, 20, 30. Inzu urumva ko bayirishya amezi 2, ariko 3 aracyarimo. Ubwo rero kwihangana kwanjye si ukuvuga ko hariho icyo nkizeho cyakagombye kuvuga ngo bimpaye kwihangana, ahubwo ni umutima w'impuhwe niwe unyihanganishije unkomeje, kuko nzi uwo nkorera, ariko nkaba nzi neza yuko aramutse abonetse, kwaba kumwe, yaba abonekeye rimwe, byagenda gute ntayashyikira. Hanyuma tukiri hano, ariko kandi uravuga ati ndi umubyeyi ugira impuhwe, umubyeyi ufite urukundo kuri uno musore. Hanyuma nk'ababyeyi bahawe n'Imana bakagira umugisha, ariko kandi bakabona ubutunzi, ariko kandi nk'abayobora amatorero, ndavuga abantu basenga, abo bantu hari abafite ubutunzi, hari n'abantu basenga. Nkawe nk'umubyeyi urabasaba iki kugira ngo bagufashe muri runo rugendo, cyane ko warutangiye, ariko kandi ukavuga uti sinifuza kurekura uno muhungu, sinifuza ko yakandagara, sinifuza ko yava hano kubera ko amafaranga y'inzu yabuze. Abo bantu uko ari babiri, hari ufite ubutunzi, ariko kandi hari n'abanyamasengesho cyangwa abafite amadini cyangwa se amatorero muri rusange. Urasaba iki kugira ngo wenda bagufashe muri runo rugendo, kugira ngo nawe rwose wumve ko ufite abantu bakuri inyuma, ufite abantu bamenya ko hano hari umuntu ubabaye, ufite abantu bamenya ko hano hari umuntu ukeneye kurya, hari umuntu ukeneye kuryama, ndetse hari n'umuntu ukeneye kwambara. Yewe nanjye uko ndi uku nguku, uretse gusenga nkasaba Imana yuko ishobora kuturinda, nk'uko iyo wahawe impano yo gusenga uba warahawe n'impano yo kwihangana. Nanjye ndi umupfakazi ubu ngubu, ariko noneho mu buryo bwo gupfakara bwanjye nkaba numva ari njyewe uhagarariye n'urugo rwanjye mu buryo bwa byose, ariko numva yuko umwana ashobora kubaho mu buryo bw'imibabaro dufatanyije twembi. Noneho uwaba yaba intwara agiye kwishyira ku bibazo byacu uko bimeze, akumva nawe agiye kugira umutima w'impuhwe, icyo yamfasha ni uko yatera umwana inkunga mu gihe atari yabona inzu ye, cyangwa se mu gihe atarabona inzu ye mbese, kuko mu gateganyo birashoboka yuko muri iki gihe umubyeyi wacu adufasha kugira ngo tubashe koroherwa ibintu biba bitugoye, cyane cyane nk'abatagira inzu akumva ashaka ko babona inzu. Buryo turavuga yuko byanga bikunze namwe mwatuvugira akabona inzu, akajya mu nzu, ariko akajya arushwa n'ibyo kurya, ariko akaba afite inzu ye. Nawe akavuga ati umubyeyi w'igihugu nanjye yangiriye neza, abagira neza nanjye baramvugiye. Akajya yicara akabivuga, akongera agatekereza ati ya Mana nasenze niyo yabikoze, kugira ngo abantu bahaguruke induba baze bamenye ubu ni ya Mana nasenze. Icyo ngicyo nacyo ukumva yuko cyaba kiri mu ntego zo mu byo iturutse mu byo kwizera. Ubundi igihe inzu itari yaboneka akaba yabona nk'umuterankunga umufasha, akajya amurihirira, nanjye twa dufaranga tukajya tumufasha, nkagura icyo kurya, nkagura akambaro, nkagira gutya ibintu bimeze gutyo. Ikindi cya gatatu, akabona umuntu umufasha, amaboko ntakora, amaguru ntakora, akeneye kwambara, akeneye igihe agezemo ni igihe cyo kwiheba. Ni igihe cyo kwiheba kimugoye. Umusore ufite imyaka 20 cyangwa 26 burya aba ari mu gihe cyo kwiheba. Niyo agendesha amaguru ye akaba ari mu gukora byanga cyangwa bigakunda, ariko byanga bikunze ntabura kudahangayika. Ibyo ni ibintu mwanyuzemo namwe murabizi. Igihe agezemo rero nawe kiramuhangayikishije. Icya mbere ntagenda, icya kabiri nta maboko akoresha, icya gatatu mwashakisha umuterankunga umutera inkunga, ariko kuko afite umutima utekereza, hari ingingo nyinshi yabahaye zifite umutima utekereza. Afite umutima utekereza, uwamutera inkunga nk'utuntu akadushyira hariya, yakwicara akaducuruza, kuko ururimi rurahari n'umutima utekereza urahari. Yakwicara akaducuruza akadushyira hariya, akajya abona icyo arya, akajya abona icyo anywa, akajya abona agasabune, akabona utuvuta. Mbese numva ngewe mu bintu nabasaba ni ibyo bintu uko ari bitatu: kumwakira inzu, kumurihirira inzu atarayibona, umuterankunga nk'ubu wabonetse byakunda, anyuze muri mwebwe, ubundi mukamushakira utuntu ashobora kuba yagerageza, tukajya hariya agatera intebe hariya, agakoresha ubwenge Imana yamuhaye buri mu bwonko bwe, ari bwo Satani yamuvukije. Urakoze mu kiganiro duhaye. Tukimbika kino kiganiro, ariko uyu musore yatubwiye ngo yagarukiye mu mwaka wa pirimeri w'amashuri abanza. Ndavuga amashuri abanza mu mwaka wa mbere, niba atari uwa kabiri, umwaka wa mbere. Yagarukiye mu mwaka wa mbere mu mashuri abanza. Uzi gusoma? Ya, gusoma ndabizi no kwandika ndabizi. Hanyuma ubu ngubu imyaka imaze kuba myinshi ariko utajya ku ishuri, ariko kandi ushobora kuba wasubira ku ishuri uramutse ubonye ubushobozi wasubira ku ishuri. Ya, ishuri narisubiramo, ubushobozi bubonetse narisubiramo. Gusa n'ubu ngubu nari ndimo kwiga ibijyanye na muzika, na music production, ariko nari narabirangiza neza. Hanyuma ubushobozi bwawe muri muzika bugeze he, bumeze bute? Urabyumva, muzika kwiga nta kazi ufite, nabwo ni urundi rugendo rukomeye kujya ku ishuri, kandi ukeneye gutaha ukajya, ukeneye kwambara, ukeneye kwishyura inzu, urumva harimo nyine challenge nyinshi zirimo, ariko aho uko bisa nayigeze ahantu maze kumenya gucuranga, gukora indirimbo, ntakora beat, urebye muri make ntaho ngeze, ariko ntabwo ndarangiza. Ninde ugufasha muri ibyo bya muzika, gucuranga no kuririmba, akabigufashamo cyane ko tubona nawe ubushobozi bwawe ari bukeya? Ahantu niga ni ikigo cy'Abahinde, ariko niga online, nta muntu ufite unyigisha. Niko online, kujya kuri YouTube ukareba abantu bacuranga uko bacuranga, ukareba uko bakora beat, ukagenda ugafata mashini ugasa nk'ukora pratique kuri mashini, hafi aha ngaha hari mashini umuntu yigiraho. Hanyuma tuzi ko kujya online cyangwa se kujya kuri interinete cyangwa se kujya kuri interinete bisaba amafaranga, ariko kandi urimo uratubwira ko nta bushobozi ufite. Waba ufite umuterankunga uguha amafaranga yo kujya kuri interinete kugira ngo ujye online urebe uko abandi bantu bacuranga, urebe uko abandi bantu biga muzika? Nta muterankunga afite, uretse ko hari ikigo hano i Gahanga gikora ibyo bintu, nicyo nagezemo mbabwira uko byagendekeye, basobanuriye, barambwira ati noneho uko bimeze gutya ntacyo ujye uza wige ufate kuri nuza nta kibazo, kuba Imana izajya idufasha wenda uzajya ukomeza uze wige gucuranga indirimbo zawe ucurange cyangwa se n'iz'abandi uzicurange, muri make nuko bimeze. Icyo kigo cyo gifite wifi yacyo, ntabwo ari ngombwa nyine ko njya kugura amayinite. Ni abanyamugisha, ni abantu bafite ubutunzi mu by'Imana yabahaye, ariko kandi bakavuga ngo uyu muntu wamushaka kugira ngo amugirire neza, kugira ngo amuhe imyenda yo kwambara, kugira ngo amuhe ikintu cyo kurya, cyangwa se kugira ngo agufashe mu bufasha bundi bugiye butandukanye, yagukura he? Yagukura kuri nimero ya telefone, yagukura he kugira ngo wenda byibuze avuge ati nanjye uyu muntu mu by'Imana yamaye, mu mugisha Imana yampaye, mu byiza Imana yankoreye, nanjye ngiye gukoramo muri bike mfite, ngende sanga uyu muntu. Dusangire numve n'igitekerezo cye yagukurahe. Murakoze. Ashobora kumpamagara kuri telefone yanjye cyangwa se kuri Facebook cyangwa se kuri email yanjye, ntabwo byashoboka. Ndumva aho ariho umuntu yambonera. Nimero ya telefone ze 787927179. Facebook ni ukwandika Ananias Tuyisenge, ya ugahita uhita umbona. Ya, ndumva ubwo ari bwo buryo umuntu yambona, arizo aderesi zanjye. Urakoze mu kiganiro duhaye, nimba nta kigusobwe turagushimiye. Ya, natwe turabashimiye kandi mwakoze kwitanga no kuza kudusura. Imana iguhe umugisha. Namwe. Ngayo nguko bakunzi ba Hirwa 4 TV, mvusha ikiganiro tugiranye n'uyu musore, ariko kandi wenda mwagira ngo ni amakabya nkuru, mwagira ngo ni ikiganiro umuntu aba yahimbye, ariko kandi uhigereye nawe byagukora ku mutima ukavuga uti nanjye mu byo mfite, mu by'Imana yampaye, umugisha Imana yampaye, mu butunzi Imana yampaye, natoramo 1/10, cyangwa se nkavuga nti nimba ndya gatatu ku munsi narya kabiri, ariko rimwe nkarimuharira. Abakozi b'Imana, ababwirizabutumwa, abanyamasengesho, namwe kandi ntago hano twabateranye muri kino kiganiro ni ukugira ngo amasengesho yanyu muyerekeze hano uho umunyarwanda atsikiye, tujye tuvuga tuti impore, tujye tumufata mu maboko, natwe tuvuge ngo twifatanyije nawe, kugira ngo Imana yo mu ijuru, Imana ikora ibitangaza, Imana nyirimpuhwe, natwe nitugira gutya tugasarurwa, tuzavuga Imana izagira iti mwakoze byiza, mwakoreye abanyarwanda, mwakoreye abari bababaye, mwakoreye abantu bari bafite umutima, mwakoreye abantu bari bafite intege nkeya, igira iti namwe reka mbahe urugendo rwiza rujya mu ijuru. Bakunzi ba Hirwa 4 TV, uyu niwo mwanya ngira ngo dutekereze mu mitima yacu, dutekereze icyo Imana yadukoreye, dutekereze tuvuge tuti mu by'Imana yampaye, umugisha Imana yampaye, ndetse banyamasengesho, abayobora amadini cyangwa se abanyamadini, namwe muvuge muti ibyo twize muri Bibiliya, ubutumwa bwiza Imana yaduhaye kugira ngo tugende tuvuga mu banyarwanda, natwe reka tubukoreshe neza kugira ngo igihe nikigera natwe nidusarurwa Imana izavuge iti twakoze ibitangaza, nitwerekeze hahandi heza, nitwerekeze mu ijuru, kuko hari ibyiza twakoreye abanyarwanda, hari ibyiza twakoreye abakristu, hari ibyiza twakoze kugira ngo natwe Imana izavuga iti mwakoze byiza nimugana aha ngaha. Nta kindi rero turimo kubasaba hano ni ukugira ngo mu by'Imana yabahaye, Imana mu byo yabatije, mukuremo 1/10. Nimba urya gatatu ku munsi uvuga uti ndarya kabiri, ariko rimwe ndariharira uyu muntu kugira ngo nawe yumve ko afite abantu bamuri inyuma. Nta kindi rero tubasaba no gukora subscribe kuri ino channel kugira ngo ibiganiro n'amakuru tugenda tubategurira bijye bibageraho tukimara kubitunganya. Ndabashimiye.